nagiye kuba ikaze cyane kuri cyano nizere ko mumeze neza cyane aho muri hose nanjye meze neza n'ibisanzwe uyu munsi rero hari ikintu kiri ku mutima wanjye nashaka kugira ngo mbasangize uyu munsi ushobora kubona umuntu ugukunze ejo uwo muntu akagusiga ukabona undi ugukunze ni ibihe bigenda navuga bihindagurikanya ntabwo ari ibihe gusa bihoraho buri munsi c'est normal niko navuga ibihe biba bimeze nk'uko habaho igihe cy'izuba igihe cy'ubukonje igihe cy'imvura igihe cy'imiyaga ibihe bigenda bihindaguranya ni nako umuntu nawe mu buzima busanzwe ubu umeze reka dutangire nko muri reka twinjire muri kayo gushakana cyangwa se mu bantu bakundana hari igihe mutangira ibintu byose mubona yuko ari byiza mu by'ukuri mwizerana mukundana muvugana neza ibintu byose ubona yuko biri parfait nta gatotsi na kamwe kabayeho waza kwisanga mu rugo rero kenshi ugasanga bya bihe wabagamo cya gihe akenshi birahindutse ugeze aho ugera mukarwana ugeze aho mugera mukabwirana nabi ugeze aho mugera kumva yuko amabanga yawe udashaka kuyagira ngo uyasangize mugenzi wawe ukagera aho ugera kumva yuko ushaka guca inyuma uwo muntu muri kumwe nawe mu by'ukuri bya bihe bya mbere mwari murimo ugasanga birahindutse bibaye ikindi gihe so hari ibintu rero numva yuko nshaka kugira ngo mbabwire yuko muri icyo gihe waba urimo kitoroshye igihe usanga mu by'ukuri wumva ubuzima ubuhaze wumva wiyanze kubera yuko situation ushobora kuba wahindukiyemo atari yo wifuzaga kugira ngo ubemo so hari ibintu rero ushobora gukora iyo uri mu mubano nk'uwo nguwo iyo usanga mu by'ukuri urugo rwawe bitagenda intonganya ihora mu rugo buri munsi kubera yuko iyo sezo yahageze nta kindi kintu rero ugomba gukora hari ibintu ushobora kwitaho cyane kugira ngo wongere usubize wa munezero wa mudendezo mwari murimo mbere kugira ngo wongere ugaruke mu rugo rwanyu ugasanga buri muntu wese ntashaka kugira ngo avugane n'undi icyo ni cya gihe ubona yuko buri muntu wese ahugiye kuri telefone ye buri muntu wese ahugiye mu nshuti ze ntashaka kugira ngo ahure n'uwo muntu bari kubana nawe mu nzu ikintu rero ushobora gukora cya mbere gishobora kugufasha cyane ni uko wakwegera uwo mukunzi wawe ukamusaba umwanya mu by'ukuri uri gentille utababaye uti ndifuza yuko twaganira mu kuganira rero nta kindi mushyira hamwe mugatangira kwibukanya bya bihe mwabayemo mukareba ikintu kiri gutuma umubano wanyu utari kugenda neza ibyo bintu mukicara ahantu hamwe mukabiganiraho mukagerageza kutabitwara hanze cyane ahubwo mwembi mukicara ahantu hatuje nta rusaku nta bindi bintu bishobora kuba byabatuma muba distrait kugira ngo icyo kintu mukiganireho iyo muganiriye rero akenshi mugarura ya neza mugarura wa munezero wanyu muri foyer ikindi kintu ushobora kubona muri ibyo bihe bishobora kuba bikugoye cyane ushobora kuba utizeye uwo mukunzi wawe kuko hari ibintu byinshi ubona bitagenda akora akwereka mu by'ukuri mu gihe utamwizeye nta kindi rero wakora nabyo ni cya kiganiro ufungura ukamubwira uti ndabona hari ikintu ntabona kitagenda neza mu mubano wacu hari uburyo uri kwikomporta ntabona yuko binyuze uyu mubano wacu hari ibikorwa uri gukora hanze nkabona yuko bitanyuze habayeho impinduka mu rugo nabivuga nti buri muntu wese ashobora kuba yarabaye busy ukabona umwe hagati yanyu nta wundi witaye ku wundi umumama se wabaye busy mu gushaka kwita ku bana umumama wabaye busy se mu gushaka kwita ku rugo cyane ukaburira umugabo wawe umwanya umugabo nawe akaba busy cyane mu kazi ye akabura umwanya akabona ka kanya ko kuva ku kazi akenshi agahitira mu kabari kuko ashaka kugira ngo yavoidinge ibintu biri kubera mu rugo ugasanga umwanya we wose ari hanze aho kugira ngo abe ari kumwe n'umudamu we n'urugo rwe cyangwa se umumama nawe ari busy cyane no kuba yitaye ku byo
by'urugo ntahe umwanya umugabo we buri wese araca ukwe niba wacinye mu mugabo wawe cyangwa umugore wawe nawe ukabivuga uti ndaje mbikore kugira ngo nange mwerekeye yuko ibyo yakoze bitari ngombwa so, ugasanga hari ikintu cyo kutizerana kiri hagati yabo bombi iyo utamwizeye ukabona iyo sezo yanyu itumye umubano wanyu uhinduka gerageza wongere ugarure kwizerana hagati yanyu mwembi kugira ngo urugo rwanyu rukomeye ikindi mu gihe utubashye uwo mwashakanye iki ni ikintu gishobora gutuma impinduka iba cyane mu rugo rwanyu so gerageza ubahe umugore wawe ubaha umugabo wawe reba niki gishobora gutuma uko kubaha kwanyu kugenda icyo kintu kagikosora hari igihe umuntu yitesha agaciro cyane ugasanga mugenzi we mu by'ukuri atumye ya respect yaramufitiye igabanyuka reka tuvuge niba ufashe urugero ukajya guca inyuma umugabo wawe cyangwa se ugaca umugore wawe inyuma icyo kintu mu by'ukuri hari igihe kituma utavalere imbere ye bigatuma nagusuzugura cyane so iyo rero uzi neza yuko wakoze ikintu nk'icyo ngicyo nicyo nabuze muricara mukabiganira mugasabana imbabazi kugira ngo iryo kosa ntiryongere kubaho so nibyo ngibyo uyu munsi rero numvaga biri ku mutima wanjye nshaka kugira ngo mbaganirizeho mbabwira ikintu ushobora gukora mu by'ukuri iyo ubona urugo rwawe akenshi rutagenda neza ibibazo bihora mu rugo rwawe intonganya murarwana se hariho kudafatanya imirimo hariho ibintu byinshi bitandukanye nta kindi mukora nuko mugomba kwicara nkuko nabivuze mukabicacaguraho ngaho mukabiganiraho mukareba ikitagenda kugira ngo mugikosore ejo cyangwa ejo bundi mutazisanga mwatandukanye kubera ibintu bitoya mwakagombye gufatira umwanya mwakagombye kumvikanaho bikagira icyo bikosora mu rugo rwanyu mukarera abana hamwe kuko ntago byoroshye na gatoya kuba ufite abana ufite umugabo ufite umugore ejo ukavuga uti reka dutandukane kuko hari ibintu nabonye uko bitagenda neza mu by'ukuri bigira impact itari nziza cyane haba ku ruhande rw'umwana ndetse namwe mwembi so iyo ubona ibintu nk'ibyo ngibyo ku ntangiriro nta kindi rero ubisamira hejuru hakiri kare ukareba aho bitagenda neza ugashaka kugira ngo uha fixing kugira ngo umubano wanyu ukomeze so kora kuri communication yanyu urebe nibigenda neza ni kuganira kwanyu guhagaze gute ese mwicahantu buri muntu wese afite telefone ye ese nta mwanya mukibonana ese mujyana muri date ese twa du surprise turacyabaho ibintu nk'ibyo ngibyo bya bintu mwari muriho mbere mutari mwabana ese murimo murabibona muri mariage yanyu kano kanya kuko nibi bihe byahindutse gerageza ubihindure ese murizerana muri mwembi se waba uri kuganiriza umuntu uri hanze kandi uzi neza kuri Marie hari ingeso y'abagabo badutse muri iyi minsi niba ari abashuga dari cyangwa ikisimbizi baba bandi batwara abakobwa b'ikigari bose cyangwa se mu mahanga ugasanga batwaye umukobwa bamutwaye niba ari za Mombasa cyangwa se hehe kajya guspending igihe kiba igihe cye n'uwo mwari w'umukobwa n'uwo mwari sinzi niba yuko niba hari uri hano ari kunyumva ngomba kubivugaho niba uri aho ngaho ushaka kwitegereza nawe uti ese nihe ndi kugana muri iyi minsi ejo cyangwa ejo bundi nange nzashaka ese wakwishimira kubaho mu buzima nk'ubwo ngubwo ushaka kuba urimo kano kanya washatse wageze urugo nawe so ibintu nk'ibyo ngibyo wataye kwizera umukunzi wawe ni byiza kongera kumugirira icyizere kugira ngo ufixe ubwo iyo relationship yanyu ikindi niba nta kubana kuri hagati yanyu umugabo ufite amategeko menshi cyane ushyira ku mugore wawe umugore nawe akaba ingare nawe akagira amategeko ye ugasanga mwembi uti niba adakoze ibi ngibi nanjye ndakora ibi ngibi habaho guca bugufi hagati yanyu mwembi mukareba niki
gishaka kugira ngo niki mushaka kugira ngo famiye yanyu igereho, ushaka kugira ngo itandukane cyangwa murashaka kugira ngo ikomere ejo cyangwa ejo bundi, ube umuryango uri mugari aho kugira ngo usange umumama ari kwirukanka n'impinja ze n'umugabo nawe yasubiye mu kabari. So ni byiza kureba niki mushaka kugira ngo mugereho, mukubana, mukaganira, mukizerana, mukavugishanya ukuri hagati yanyu mwembi, nta kubeshya, nta kintu uhisha inyuma mugenzi wawe, mukabonerana umwanya hagati yanyu uko byari bimeze mbere n'ubu ngubu, mukabikomeza nta n'impamvu yo kugira ngo bigabanyuke. Niyo waba bizi kwake saswa, umenye yuko mbere yuko uba bizi mu bana cyangwa se uba bizi mu kazi, ko mbere yuko ibyo byose biza, uwo muntu niwe wari uri aho ngaho mbere. So ugomba kugira ngo umwiteho, umugire nk'ururabo, ugumye usuke amazi kugira ngo rwa rurabo ntirwume, ahubwo rugumye rukure. Nibyo ngibyo nari mfite ku mutima uyu munsi nshaka kugira ngo mbasangize, nizere yuko hari uwo birafasha. Nawe niba hari ikintu ufite ushobora kutubwira, watubwira hasi muri comment. Ese iyo sezo itagenda neza muri relationship cyangwa se mu bundi buzima busanzwe, n'icyo ukora ubitubwira aho hasi, turagushimira cyane. Naho utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.